Mwaramutse neza, tugiye gukomeza urwandiko rw'Abefeso. Ubushize twari twarangiriye ku gice cya gatatu, kandi urwandiko rw'Abefeso rufite ibice bitandatu. Ubwo rero tugiye gukomeza duhereye ku gice cya kane tugeze ku cya gatandatu. Muri kubigezwaho na Peter kuri channel ya YouTube yitwa Radio ya Bible. Tukaduhere ku gice cya kane, umurongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ubumwe bwo kwizera. Nuko ndabinginga njyewe imbohe ya y'umwami wacu ngo mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe, mwicisha bugufi rwose, mufite ubugwaneza no kwihangana, mwihanganana mu rukundo. Ugira umwete wo gukoresha ubumwe, wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka, umurunga w'amahoro. Hariho umubiri umwe n'umwuka umwe, nk'uko mwahamagariwe icyiringiro kimwe cyo guhamagarwa kwanyu. Hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Hariho Imana imwe, ariyo Data wa twese, dusumba twese, uri hagati yacu twese kandi uturimo twese. Ariko umuntu wese muri twe yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo ruri. Nicyo gituma ivuga iti, amaze kuzamuka mu ijuru ajyana iminyago myinshi aha abantu be impano. Ariko iryo jambo ngo yazamutse mu ijuru risobanurwa rite? Ntirigaragaza yuko yabanje kumanuka ikuzimu? Wamanutse niwe wazamutse ajya hejuru y'amajuru yose kugira ngo asohoze byose. Nuko aha bamwe kuba intumwa, n'abandi kuba abahanuzi, n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza, n'abandi kuba abungeri n'abigisha, kugira ngo abera batunganyirwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo, kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuyaga tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya, ahubwo tuvuge ukuri turi mu rukundo, dukurire muri we muri byose. Uwo niwe mutwe, ari wo Kristo. Kuko ariho, kuko uwo niho umubiri wose uteranywa neza ugafatanywa, nuko ingingo zose zigirirana, nuko igice cyose kigakora umurimo wacyo cyagenewe muri Kristo. Cyagenewe muri Kristo, uwo niho umubiri ukura gukura kwawo kugira ngo ukurizwe mu rukundo, kwera kuzanwa no kwizera ku bapagani bahenebereye. Nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya umwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo. Ubwenge bwabo buri mu mwijima, kandi ubujiji buri muri bo, no kunangirwa kw'imitima yabo byafatanyije n'ubugingo, byabatandukanyije n'ubugingo buva ku Mana, kandi babaye ibiti biha ubusambanyi bwinshi, gukora iby'isoni nke byose bidafite, bifatanyije no kwifuza. Ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo, niba mwaramwumvise mukigishirizwa muri we ibihura n'ukuri ko muri Yesu, bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera uheneberezwa no kwifuza gushukana, mugahinduka bashya umwuka umwe mu mwuka w'ubwenge bwanyu, mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bisanzwe bizanywe n'ukuri kw'Imana yabishatse. Nuko mwiyambura ibinyoma, umuntu wese avugana ukuri na mugenzi we
kuko turi ingingo za bagenzi bacu nimurakara ntimugakore icyaha izuba ntirikarenge mukirakaye kandi ntimubererekere satani uwibaga ntakongere kwiba ahubwo akora imirimo akoresheje amaboko ibyiza kugira ngo abone ibyo gufasha umukene ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu ahubwo uko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza ryose ryo gukomeza abandi kugira ngo heshe abaryumvise umugisha kandi nimuteze agahinda umwuka wera w'Imana mwashyiriyeho kuba ikimenyetso kugeza umunsi wo gucungurwa gusharira kose n'uburakari n'umujinya n'intonganya no gutukana hamwe n'igomwa ryose bibavemo mugirirane neza mugirirane imbabazi mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yababariye muri Kristo nuko mwigane Imana nk'abandi bakundwa kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira kuba ituro n'igitambo cy'Imana nimubabwe uhumura neza ariko gusambana n'ibinyoma byose no kurarikira nibikavugwe rwose muri mwe nk'uko bikwiriye abera cyangwa ibiteye isoni cyangwa ibiteye isoni cyangwa amagambo y'ubupfu cyangwa amashyengo mabi uko ibyo bidakwiriye ahubwo mushime Imana kuko ibi mubizi neza yuko ari nta musambanyi cyangwa ukora ibyonona cyangwa urarikira ari we usenga ibigirwamana ufite ibyo azaraga mu bwami bwa Kristo n'Imana nakagira umuntu ubohesha amagambo y'ubusa kuko ibyo ari byo bizanira umwishima umujinya w'Imana abatayumvira nuko ntimugafatanye nabo uko kera mwari umwishima none mukaba muri umucyo umwami wacu nuko mugende nk'abana b'umucyo uko imbuto z'umucyo ari ingeso nziza zose no gukiranuka n'ukuri mushakashake uko mwami n'iby'umwami ashima nimukifatanye n'imirimo yabo umwijima itagira umwami ahubwo muyihane kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga ariko byose iyo bitangajwe n'umucyo nabyo ubwabyo bihinduka umucyo kuko ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo nicyo gituma bivuga ngo musinziriye we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi nuko ntimukabe abapfu ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukobanyi ahubwo mwuzure umwuka ubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami imitima yanyu mujye mushima Imana Data wa twese kubw'ibintu byose muyishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo uko abagore n'abagabo bakiriye kumererana bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu uko mugabo ari we mutwe w'umugore we nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we ni nawe mukiza waryo ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryogesha amazi y'ijambo rye aryishyire rifite ubwiza ridafite kizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo
ukunda umugore we aba yikunda, kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nk'uko Kristo abigirira itorero. Kuko turi ingingo z'umubiri we, nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo bivuga ibyo n'ubwiru bukomeye cyane, ariko ibyo mvuga byerekeye kuri Kristo n'itorero. Nuko namwe umuntu wese akunda umugore nk'uko yikunda, kugira ngo umugore nawe abone uko yubaha umugabo we, inshingano yabo urugo. Bana, mujye mwumvira ababyeyi banyu mu mwami wacu, kuko ari byo bibakwiriye. Wubahe so na nyoko, iryo ni ryo tegeko rya mbere ririmo isezerano, kugira ngo ubone amahoro uramire mu isi. Namwe base, ntimugasharirire abana banyu, ahubwo mubarere mubahana mubigisha iby'umwami wacu. Namwe mbata, mujye mwumvira basobuja bo ku mubiri nk'uko mwumvira Kristo, mububashye muhinda imishyitsi kandi mutaryarya mu mitima yanyu. Ntimukabakorere bakibahagarikiye gusa ngo mumere nk'abanezeza abantu, ahubwo mumere nk'imbata za Kristo, mukore ibyo Imana ishaka mubikuye ku mutima, mubakorere mubyishimiye nk'abakorera umwami wacu, mutari nk'abakorera abantu. Kuko muzi yuko umuntu wese iyo akoze ikintu cyiza azacyiturwa n'umwami, naho yaba imbata cyangwa uwo mudendezo. Namwe bashebuje, aba ariko mugirira abagaragu banyu, namwe mureke kubakangisha, kuko muzi yuko musangiye shobuje uri mu ijuru utarobanura abantu ku butoni. Uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana bisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomeza ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto ari zo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Kandi ikigeretse kuri ibyo, mutware kwizera nk'ingabo ariko muzashoboza kusimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakire agakiza k'ab'ingofero, mwakire inkota y'umwuka ariyo ijambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi uko kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose kandi nanjye munsabire mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa, kugira ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza ari bwo mbereye intumwa yabwo, kandi mboheshejwe umunyururu vuge ibyabwo nshize amanga nk'uko binkwiriye. Kandi Tukiko mwene data ukundwa w'umubwiriza w'iby'Imana ukiranuka ukorera mu mwami azabasobanurira byose, kugira ngo namwe mumenye ibyanjye uko meze. Niwe mwatumweho kubw'ibyo ngo mumenye ibyacu, kandi ahumurize imitima yanyu. Amahoro abe muri mwe, abe muri bene data n'urukundo rufatanyije no kwizera biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami Yesu Kristo, ubuntu bw'Imana.